hanyuma tugaruke kuri iyi nkuru ni ya umukobwa n'umumama yitwa Uwineza Imam Josiane muzi nka Miss Jojo mwamukunze mu ndirimbo nyinshi yakoze cyane kuri umwe mu banyamuziki cyangwa se abahanzikazi twagize bagize igikundiro gikomeye cyane dore ko yakoze umuziki bamwe bavuga bati nta mukobwa ukora umuziki ariko we arabikora ari ni umuyisilamukazi noneho urumva ko byari bifite indi ntambwe cyangwa se ikindi kintu bisobanura arabikora bikora igihe kinini akora indirimbo nyinshi mwakunze zirimo nka tukabyinembwira inshuti siweze enda n'izindi nyinshi yakoze hanyuma aza kuba icyamamare ariko avuga ko akora umuziki ntabwo yaragamije kuba icyamamare cyangwa se kuba yamuhanzikazi w'icyamamare ahubwo ngo ari ubutumwa yashakaga gutanga kandi abona ko igihe yageze cyangwa se ibyo yakoze byagezweho niba mvahisemo gushiftinga by'umuziki abivamo yinjira mu zindi gahunda zo kwikorera ku giti cye kandi nawe avuga ko ngo gahunda agezemo nyuma yo gutangiza igikorwa yise gahunda cyangwa se umuryango yashinze ugamije kwigisha cyangwa se guhugura abana b'abakobwa bako ubu ngubu aricyo ahanze amaso iby'umuziki aba yabishyize ku ruhande ndetse ubu yashimangiye ko atazawugarukamo nyine mu buryo bwa burundu kete niba ukeneye ko mugira inama cyangwa se kugira inama bijyanye n'umuziki cyangwa se kwakitwara nk'umuhanzikazi yabigufashamo cyangwa se akakubwira ko wabicamo so Miss Jojo rero ni bimwe mu byagaruseho mu kiganiro nagiranye na Arabia bigarukaho bwo kubamukunze cyangwa se kwakunze imiziki ye ubu ngubu yibereye muri proje ye y'umuryango igamye kuri leta yise igikari aho gahunda yaganizamo abana b'abakobwa nyine ku gahunda zitandukanye na topic zitandukanye zijyanye n'ubuzima cyangwa se imibereho yabo ya buri munsi ariko ibijyanye n'imuziki byo yaba yabishyize ku ruhande nka Miss Jojo ngo kuba umukunzi nyine aho ngubu yibereye muri gahunda ziwe mu bikorwa by'akazi cyangwa se muri uyu muryango yashinze yise igikari umuziki byo yarasize ntagateze kuzagurukamo kandi akavuga ko we kuba yarawukoze byari ukubera gutanga umusanzu cyashakaga ntabwo ari ukwamamara niyo mpamvu amaze igihe akwepa itangazamakuru cyane akora ibintu bye nyine akora ibikorwa bye mu buryo bwa roki ariko arakwiye no kubikoresha kugira ngo uyu proje nayo imenyekane sizibamva ari kwepaga buriya afite aho akura amikoro yo kubafasha akaba adashaka ko bisakuza ushobora gusanga afite ahantu hatoya atakakira abo bakobwa bose kubamara y'iminsi 14 kuko urabona ko yatangiye ngiye kugera itangazamakuru nyine yabonye ko wa mushinga waba munini maze kwagukamo yabona leta nayo ubukeneye kuko si nago byoroshye kwabona ahantu abakobwa baganirira nk'umujyo cy'ibiruhuko si tunkaba ngaba bakiri bato aho kugira ngo bagiye muri za house party za pool party za kiniki zituma havayo indi myitwarire itari myiza ubwo aravuga uti mujye kibiruhuko baza tukamarana icyumweru cyangwa se bibiri tukaganira kuri ubu buzima bakeneye kumenya byinshi nkanjye nk'umuntu mukuru nabinyuze ibyo byose ndabizi mfite n'abandi bamfasha kubaganiriza twabonye icyitwa boys to men iriya ya arenuma ahuriyemo abana bato bahagati imyaka 11 na 18 nibuka neza bamara icyumweru hariya mu Bugesera nabo bakagishwa ikinyarwanda ibijyanye n'umuco nyarwanda imirimo yo mu rugo kubafasha ababyeyi n'indi myitwarire nyine ifasha abana kubanira neza n'abandi so ibyo nabona ko ari imishinga myiza kandi ikenewe yafasha cyangwa se yatuma tugira abantu cyangwa se u Rwanda rwiza twejo hazaza urubyiruko ruzaba rubereye igihugu mu myaka cyangwa se umukobwa ubereye igihugu umusore ubereye igihugu ukavana umwangaho wese mu gufasha nyine kuganiriza abakobwa cyangwa se abari bakaganira kuri ibi bikorwa bitandukanye urumva ko bimeze neza cyane yabitangiye mu isi yashize urumva ko nawe avuga ko ngo umusaruro agenda wubona bitewe n'ibiganiro n'ababyeyi baba bana umusaruro aguma kubona kubera ko Miss Jojo bashimo muri bara bakobwa baba barakuze bamufana kandi akaba afite ubunararibonye kuba ari umubyeyi akaba imyemerere yiwe itamwemera gusamara byonyine ibyo byakuruha ko yakumvisha umukobwa ko agomba kuba kugira indangagaciro za kirazira zimwe za kinyarwanda zarangaga umwari w'umukobwa kuko iyo aza kuba ari umuhitinzi byagorana kuba ngo agiye kwigisha abakobwa uko bazaba ababyeyi beza abagore babereye u Rwanda ariko we byanze kuza imibereho yiwe ishushanya nyine umunyarwandakazi wa nyawe ya ameze neza nta kibazo na kimwe afite ubuzima arimo buramunyuze gusa nanone ikindi kinini numvise ni uko yihanganishije abantu bamukunze cyangwa se bababajwe n'icyemezo yafashe hari ababaye cyane bavuga ati wagarutse mu muziki hariho abantu bagukunda cyane kuko yari umuhanzikazi Imana ubazi kugira urwego ruremereye cyane yahinduye byinshi kandi yagaragaje ko umunyarwandakazi cyagiye yakora umuziki bigakunda kandi nta yari ahari byari bigoranye cyane ariko yari kuzishoboka arangije akubita inshuro bajuriye n'akanyomozi ruka ko ari mu bafashije abahanzi gukubita inshuro bano bahanzi b'Abagande abakongomani abanyakenya abatanzaniya ba Mr Nice muri za ndirimbo zabo ba Bushoke abaraperi bo muri Amerika
yari muri revolution yo kuba yarakundisha umuntu nyarwanda wimura w'amahanga urumva ntako atagize mu gihe kiwe numwe mu bantu batumye nyine ababyeyi bizera ko umukobwa wabo cyangwa se n'abanyarwanda bizera ko umunyarwanda kazi yakora umuziki kandi akajya ku rwego mpuzamahanga bigakunda cyane ko ingwe yakoze inzira mu ndirimbo mwagiye mukunda zikambuka zikava mu Rwanda zikajya Uganda Kenya baramwumvise yarababyinishije koko ariko nyine igihe kigeze aravuga ati rero ubutumwa nashaka gutanga burarangiye reka nimuke nje mu yindi si imibereho yindi mve mu bwamamare kuko nundi iyo urebye usanga ubwamamare yo burimo udafite gahunda gikeke cyane nta n'ikintu buvanamo guvanamo kubabara kuba nta musaruro n'ibindi byinshi cyane kuko abari bari kumwe kiragese abagihari bameze neza nibanga ivenke kabisha bivuyemo abandi babiri mu bona kuba seti birenge sha ngubo iki trafiki banakuranye nka tukabyine ni we navuga ubu ngubo ariko mu bakobwa nabo urebye uhari sha asa nk'ababivuyemo ketse nka Chanel wenda nawe abahanze ako Chanel bakunda umuziki cyane sinzi kuyawe reka ntabwo yawe reka ariko ntagakikora nk'akazi nawe afite ibindi mibereho nawe afite ibindi binarimo imbaraga ariko nyine ejo ndi yakoze album ya nasohotse naba iyi miririmbire nyine umva ko ari umuhanzi kazi cyangwa se ukunda umuziki ariko nka Miss Jojo dore ko nibihangano byo ngo burano ngo wabibona ngo biri hehe ketse kuba warabibitse ariko bamwe mu babikaga zira sede za kera baracyabifite ngo abishatse ariko nagabibura no kuri iki ubona ko biri ahantu hagiye hatandukanye indirimbo ze zirandagaye kandi zimu ndirimbo no mu ngubu umuntu ashaka kuyumva akavuga ati indirimbo yakozwe muri ra myaka koko akumva ari amateka indirimbo ze zimeze neza nuza kumva indirimbo nka siwezi enza cyangwa se tukabyine zumba production irimo bagataba abantu muri bakomeye bakoraga indirimbo zigakoreshwa ku majingo y'ibiganiro byo hambere mu myidagaduro zigakoreshwa mu bitaramo hari ibitaramo byitwa tukabyine indirimbo bakoraga zikaba ari nini cyane mu ruganda rw'imyidagaduro ngo nyine Jojo kwa mukunze ubu ngubu nyine biri mu zindi proje akaba mukunze ubu ngubu niwe afite nabo bana b'abakobwa ahubwo ariko bakaba bamushyikira ubu ngubu kubera ko arimo arubaka noneho u Rwanda rw'ahazaza biciye muri civil education cyangwa se civic education bwaburire mboneragihugu aho umukobwa amenya indangagaciro uko yitwara uko azahangana n'ibibazo azabona byo mu buzima ubwo nabwo ni umusanzu unarenze umuziki kuko umuziki ni ugushimisha abantu bishimye cyangwa se bari mu murengo bameze neza ariko ntabwo umuntu ufite ibibazo rimwe na rimwe izo ndirimbo z'ibyishimo zimugeraho bivuze ko ari kubaka none u Rwanda mu buryo bw'umubyeyi cyane cyane nyine mu kubwira abantu bakunze izi ndirimbo zo cyangwa se babyirutse bumva izi ndirimbo nibo bakoreye nko kumugena abana b'abakobwa bakaba banaganira cyane akabaganiriza abana be bakazabeza ahubwo uvuga ababyeyi niba yabaririmbiye bakamera neza bagakura bameze neza bakagira n'urwo rukundo kuko indirimbo ziri mu rukundo rwinshi bakubaka izo ngo so rero ubu ngubu nyirakinye kubaka rero no arazaza abana babo kare arakaza abana n'ingakiri nk'umuntu nakagaira no ni nk'umunani gutyo yarameze neza arakiri inkumi aka rwe banze twagize pyo cyane rwose nimwe waharuye inzira z'abanzi kazi dufite muri iyi minsi bunda kwegiye mbora cyo mu life time achievement cyangwa se umuntu wagize icyakora mu itamiryo y'umuzi nyarwanda akwiriye award ubu ngo wasigaye umutumiye wamubona ariko mbere akwiriye award mbere byari bigoye ko yamufatisha mbere byari bigoye ko yadukije baduje n'akanyumuzi ejo narameze nabi yadukije abahanzi bo muri kano karere ba Bruce Lee n'abahirimba basi bose baya bose rabadukijije birakunda tu nyine batumye twereka ko no mu Rwanda umunyarwanda kazi kurimba bishoboka umuziki kandi igihugu kimwe kuri radio mu na televiziyo mpuzamahanga ko nka siwezi yenda kimwe kuri televiziyo zikomeye ku rwego rwa Rwanda babine muri weekend abantu bongo barakoze tatugomba no kubazirikana cyane hanyuma ngo ati nta kibazo na kimwe afite ubuzima arimo buramunyuze gusa nanone ikindi kintu numvise ni uko yihanganishije abantu bamukunze cyangwa se bababajwe n'icyemezo yafashe hari ababaye cyane bavuga ati wagarutse mu muziki hariho abantu bagukunda kuko yari umuhanzi kazi imana ubaze kugira urwego ruremereye cyane yahinduye byinshi kandi yagaragaje ko umunyarwanda kazi cyagiye yakora umuziki bigakunda kandi nta yari ahari byari bigoranye cyane ariko yarabikoze birashoboka arangije akubita inshuro bajuriye n'akanyumuzi kuko ari mu bafashije abahanzi gukubita inshuro bano bahanzi b'abagande abakongomani abanyakenya abatanzaniya ba Mr. Nice muri za ndirimbo zabo ba Bushoke abaraperi bo muri Amerika yari muri revolution yo kuba yarakundisha umuziki nyarwanda
wimura w'amahanga urumva ntako atagize mu gihe kiwe numwe mu bantu batumye nyine ababyeyi bizera ko umukobwa wabo cyangwa se n'abanyarwanda bizera ko umunyarwanda kazi yakora umuziki kandi akajya ku rwego mpuzamahanga bigakunda cyane kuri ngo yakoze inzira mu ndirimbo mwagiye mukunda zikambuka zikava mu Rwanda zikagira Uganda Kenya baramwumvise yarababyinishije koko ariko nyine igihe kigeze aravuga ati rero ubutumwa nashaka gutanga burarangiye reka niyemuke nshyigikije mu yindi si imibereho yindi mve mu bwamamare kuko nundi iyo urebye usanga ubwamamare iyo burimo udafite gahunda gikeke cyane nta n'ikintu buvanamo guvanamo kubabara kuba nta musaruro n'ibindi byinshi cyane kuko abari bari kumwe kiragiye se abagihari bameze neza nibanga ivenke kabisha bivuyemo abandi babiri mu bona ko basete ibirenge sha ngubo ikiye trafiki banakuranye nka tukabyine ni navuga ubu ngubo ariko mu bakobwa nabo urebye uhari sha asa nko babivuyemo ketse nka Chanel wenda nawe abahanze ako Chanel akunda umuziki cyane sinzi ko yaboreka ntabwo yaboreka ariko ntagacyukora nk'akazi nawe afite ibindi mibereho nawe afite ibindi binarimo imbaraga ariko nyine ejo ndi yakoze album yanasohotse naba iyi miririmbire nyine umva ko ari umuhanzi kazi cyangwa se ukunda umuziki ariko nka Miss Jojo dore ko nibihangano byo ngo burano wabibona ngo biri hehe cyetse kuba warabibitse ariko abantu bamwe mu babikagazira sedeza kera baracyabifite.